Tusome Yohana ibice bya gatatu ku murongo wa 16. Uko Imana yakoze abagiye imyezi cyane ataka umwana wayo w'ikinege kuko uwizera wese atayipuka. Amen. Kuko ino tsapo iyateba iyeba n'abati. Imana yacu n'umugeka w'ibihe wamenya bose n'ibitayabaho. Imana iyebeya aho, Imana iyebeya aho tutaheba. Imana iyebeya aho, Imana iyebeya aho tutaheba. Imana yacu n'umugeka w'ibihe mukuti watekuta uyu mukaba utekereza neza. Wowe ubonye ko ukwiye kwitegwa ukakabuye umurimo wawe. Mana yacu ni nziza. Mana yacu ni nziza. Ifite itapotapo, ititapotapo, ifite itapotapo, ititapotapo. Amen. Abantu bari hano reka tubahe Imana dusenge, tuyite nitumara guseka tuyite tuvuga itsapa cy'Imana ayi natekuye. Uwiteka Imana tuyagutsinye kuzimenetse yawe kuzimu kwitozi kwawe. Uwiteka Imana tuyabanyabyaha. Uwiteka Imana tubabaye cyane. Uwiteka Imana kwiyiwe mu byitsi, kwiyiwe mu bintu bitakunetsetse, ariko Uwiteka Imana tubabaye cyane. Ariko Uwiteka Imana tuyakwiyeyetse cyane, tukwiyeyetse aho tuye. Ino tsapa tugiye kuvuga tsaba yitseho kiye kuyifuka ahubwo aba ari wowe. Umwuka wawe umanuke upfukiyemo. Kandi Uwiteka Imana wayakoze cyane, uyu nyababati nyinshi cyane, uyu muntu utakisubaye cyane, none niteka cyose. Amen. Eka dusome Yohana igice cya gatatu ku murongo wa 16. Ayavuga ko uko Imana yatuyenye. Dusome Yohana ibice bya gatatu ku murongo wa 16. Uko Imana yakoze abagiye imyezi cyane ataka umwana wayo w'ikinege kuko uwizera wese atayipuka. Amen. Kuko ino tsapo iyateba iyeba n'abati bose. Tuve mu byaha abatumye itago tuye beza cyane. Itsapa cy'Imana nicyo kikuta kuvuga ko umukiranutsi wa nyawe yiyiko atsumuye kayigwe n'abatumye. Tuyabite tuyatsimoya, dufite byinshi tuyeba tukatsumuya. Umubiri wacu ni byinshi cyane bitekeza tukatsumuya n'abatumye. Tuyeke ibyo bintu. Kuko Yesu azaza kumutsuya. Kandi ko kazaza kumutsuya. Ibaza wiyebe meze uyitukanyitse. Meze umuti Yesu azakutwaya, azakutseka. Uwo ni zewe, uwo ni wowe ujye kukigwa. Ano makapa. Nukuri pe abantu tako tuyabeye cyane, kandi n'Imana yabizi ko tutayabeye. Nimutse ko tupfirane. Iki ni kitso kwihana. Ayike wafuka kikeke yatsaraye. Ukwago tuyikwikiye ikeke yatsaraye. Ahubwo ukazakikeke kutsiyeyeho. Nimutse nukuri ko Imana twihane. Jewe tirano batetse kwihana ibitsumuye byatse. Kuko natwe tagotumyeya cyane. Tagotumyeya cyane. Ayiketekeza akatsumuya kifutse buri kimwe cyose.
ariko Uwiteka Imana imbabariye cyane. N'abati nabo batekereza ibyo bintu k'ibyo bintu bagatsumura koze ikiye iki ni cyo kiye kwihana. Amen. Sewe abantu benshi bayabitse, abantu twakoranye cyane cyane bayabitse kuko tewe tago pe nabapete tago tumukitito cyane ku buryo nyine tatsumuya beta tateketse k'ibintu bibi wapi. Ariko kaba twakoranye tewe bayabitse agiye kwakane akatukataki tukafuka kavuga yewe yitsewe kino kintu kiyatapiwe. Eka nabona ko umutakutse kaketa katsatse kahita kifutsa kavuga metse Imana yatse uko tunaketa ko kwiba natse kuva nyine metse none cyane ko kuyiponaneho nufaka no kwiba nakwiba nabatumye. Uwiteka Imana imbabariye cyane ko nayo bitekeyetse. Ariko abantu batsi yuko batakiyanutse imbere y'Imana kuko umuntu wese tako akiyanutse n'Imana akati n'umutima we. Nabatumye inotsapo abo muri wose umuyuvi Uwiteka Imana netsinye. Yeka take bayitiyipiti akakoyatse abantu betse tsitsina bakibuka. Oh, maikati tsukutu. Oh, maikati tsukutu. Ei fiti tapo tapo. Iti tapo tapo. Mana yatsu ni tita. Mana yatsu ni tita. Ei fiti tapo tapo. Iti tapo tapo. Mana yatsu ni tita. Mana yatsu ni tita. Ei fiti tapo tapo. Iti tapo tapo. Ei fiti tapo tapo. Iti tapo tapo. Amen. Ayitifukako takukuya kefea yewe Yesu wate takukuya kefea yewe Yesu wate muti yo kuketa taba wifite muti yo kuketa taba wifite takukuya kefea yewe Yesu wate takukuya kefea yewe Yesu wate muti yo kuketa taba yifite muti yo kuketa taba yifite. Amen. Tuyakia inatipo mino kotseta na Yesu wako atifiwe miyeye taima. Mino kotseta na Yesu wako aleluya taima. Mino kotseka na Yesu wako aleluya taima. Aleluya aleluya wetu aleluya. Ninakoteka na Yesu wako aleluya yeye taima. Aleluya aleluya yeye taima. Eka tuyipe nakati na inana batekuyisha kofite umukutu turi inyuma y'ibitu uwaya yakutse sinamenye uko bifuka inyaka ikiupi amakanya yatitse atukana ituba iyo Yesu ni mutima fite umukutu turi inyuma y'ibitu uwaya yakutse sinabona uko bifuka inyaka ikiupi amakanya yatitse atukana ituba iyo Yesu ni mutima na iye kutamuita yu
nayinitsayana n'umukeni nakutse, nayinitsayana n'umukeni nakutse, nayinitsayana n'umukeni nakutse, nayinitsayana n'umukeni nakutse. Kofite umukutu turi inyuma y'ibintu, yakutse sinamenye uko bifuka, inyaga ikiwupi amakanya yatiya, atukana ituba iyo yetu ni mutima, uwe kutamuhita ibu, nayinitsayana n'umukeni nakutse, nayinitsayana n'umukeni nakutse. Amen. Eka tuyipe niti. Jewe mukutsi watekuta, uyu muka umuyianeta, uwe wabonye ko kwiye kwitekwa, ukakabuye umurimo wawe. Yesu mukutsi watekuta, uyu muka umuyianeta, uwe wabonye ko kwiye kwitekwa, ukakabuye umurimo wawe. Ewe mukutsi watekuta, uyu muka utekesa neza, uwe wabonye ko kwiye kwitekwa, ukakabuye umurimo wawe. Iyo mukitisa ayiptisi kutekesaho, kuko ni wowe numva kubiteya, ukakabuye umurimo wawe. Yesu mukutsi watekuta, uyu muka utekesa neza, uwe wabonye ko kwiye kwitekwa, ukakabuye umurimo wawe. Ewe mukutsi watekuta, uyu muka utekesa neza, uwe wabonye ko kwiye kwitekwa, ukakabuye umurimo wawe. Amen. Ko Yesu we tukwemeye, uyihaye utaye umwihariko. Yesu we tukwemeye, uyihaye utaye umwihariko. Yesu we tukwemeye, uyihaye utaye umwihariko. Uwabe Yesu we, itayewe tayitimana kwabona, kukukutuka niko butima, nahitemo kukwitiya niko butima, butubeseseho, kukwitiya niko butima, nahitemo kukutuka niko butima, butubeseseho. Tayititsaka ifite Imana n'umutabazi, Imana yabo iyo yanyuye mu kikombe cyitwa Paka, aho niho batuyicaho n'amasoko, uwo yakera ku kikombe cyitwa Paka, ayiwe niwe utuyitijeho n'amasoko. Amen. Imana yacu n'umukeka w'ibihe, wamenya
imani yebeya aho imani yebeya aho tutaheba imani yebeya aho imani yebeya aho tutaheba imana yacu n'umukeka w'ibihe bamenya twese n'ibitayabaho imana iketeya aho imana yebeya aho tutaheba n'umana yacu n'umukeka w'ibihe bakiya bose n'ibitayabaho imana yebeya aho imana yebeya aho tutaheba.